Ejo bundi Meri simukadi amembera we yagize ikibazo, arambaza ati: "Reka ibe bimereza simukadi nkoherezaho amafaranga." Aho ndavuga ati: "Nkwereze iya mama ari we uyahereza, nta kibazo." Merisi arayifata, amwoherezaho 400,000. Ariko bazi umushahara wacu, murahinda murahinda. Ha, yoherezaho 400,000, sibyo? Mama mpita muhamagara: "Mama, allô, oui, ubonye amafaranga bakohereje?" Ngo: "Yego, ndayabonye, ni 400,000." "Ok, nta kibazo, yambikire, uraza kuyama ninaha." Ahita ambwira ngo: "Woretse utarakupa," ngo: "None se," ngo, "hari akabazo nari mfite mu itsinda k'20,000 wabaye ngurije." Ndamubwira: "Nta kibazo, yafateho." Urukumva udutendo nangiye gukora mu rugo dufite show. Noneho show irangira saa 8, nahaninze pe. Ndagenda ndakomanga: "Ninde?" "Ni Lucky." Nkikivuga ngo ni Lucky, yagukubitiye sisita urushyi ngo pfu byo kujya gusingurira musaza wawe, ngo ubwo uzaba wute? Ngo rebe umuntu w'umugabo kandi umwana, ngo umuntu w'umugabo amara amasegonda 3 hanze muri igiki we pfu, byo kujya gufungura Lucky. Ahita aza aramfungurira. Ah, mama, umeze ute se? Ngo: "Yego mugabo mwiza," ngo nako muhungu mwiza. None nsanga yankoreye n'agake, ati: "Lucky, hari amazi nashyuhije, genda woge." Masi nagiye muri show nkarabye, ngo: "Oh, yakaraba intoki, nta kibazo." Murakoze cyane, nitwa Lucky Baby.